nyine urabizi ko abo mu rugwiro bagwirirana bonyine barya bonyine ntibasangiza ku banyarwanda ibyiza by'igihugu niyo mpamvu bajandajanda muri politiki ariko abaruda bafata ibendera bagafatira isi yose ibendera ya politiki nziza y'igifute yakoze ingendo zose niyo mu perezida mbere ukoze ingendo nyinshi mu gihe gitoya gishoboka n'ibintu bivuna perezida wa repubulika byonyine aba bakorana n'abamukoraho abakozi bakora kuri perezida kumara ukwezi kose bari muri visite mu mahanga hirya no hino nabyo ni akazi gakomeye umuntu ufite imbaraga nkeya ntabwo yakora icyo kintu mwese mwitekerezeho bavuze wajya ukajya guhangana n'ibyo uhangana byo ko urugamba rwawe ruri i Kigali ku gatsiko abo bandi bahanganye nabo ku ruhande rwa urabashinzwe wakoze ibyo ukora niba uri kubagaya bareke bakore ibyo bakora uzabereke intsinzi yawe uzatsinde uba mwazi ariko ahubwo ujya kurwanya agatsiko uri kujya kurwanya abandi bari kurwanya agatsiko ngo ku buryo ubukibwa bari gukoresha wakoze ibyaha ngo twemeye ngo turi kurwana ngo turi oya ibyo ni ukuvuga ntabwo ari ubugabo noneho Gisovu Kibuye katubanze tuyisabire ku Uwiteka ko yakoze imirimo kuva kare kose yari yagatangaza y'akatarabonekaho Gisovu Kibuye yatabaye abanyarwanda yababereye mikoro ndende Gisovu Kibuye batunga mikoro ndende mikoro y'ubururu n'umutuku n'umweru n'andi mabara yose ntavuze Gisovu Kibuye zaho ribabwira inabereka usibye kubabwira bityo rero Gisovu Kibuye tuyituye abanyarwanda bo ku Kibuye bo mu majyaruguru iburasirazuba iburengerazuba n'amajyepfo birumvika no mu murwa mukuru wa Kigali Rwanda nyakubahwa Rudasingwa Theogene ati koko Perezida Kagame ntaboneka ati uko kutaboneka kwe rero nibyo bikurura ibintu bimeze nk'ibihuha ku buzima bwe by'uko Kagame yaba yarapfuye cyangwa se arwaye cyane Rudasingwa Theogene akadusobanura akatubwira ngo impamvu Perezida Kagame ataboneka mu Banyarwanda mu Rwanda no ku isi nuko ngo afite intege nkeya ngo afite umunaniro ukabije icyo kintu mwacyumvise ariko igikomeye kuruta ibindi mu byo yavuze ngo perezida ntaboneka yabiri twababwiye araduhamiriza ko perezida ataboneka akaduhamiriza ko n'impamvu ataboneka ari intege nke ari umunaniro ngo kuba nyine arushye yataryama noneho ngewe nkahita mbazana muri realite de choses mu byo tubona mu kuri kw'ibyo tubona cyangwa se twerekwa n'amaso yacu ndagira ngo mu nkundire dusubire inyuma gato turebe mu kwezi kwa gatatu turebe ibihugu perezida w'u Rwanda yasuye muri amajoro yamaze mu ndege amanywa yamaze imbere y'abandi bakuru b'ibihugu nk'uko babitubwira turajya mu Budage tujye mu Bubiligi dusubire mu Budage tujye muri Yorudaniya tuve Yorudaniya tujye muri Egypt mu Misiri tuve mu Misiri tukugire muri Senegal tuve muri Senegal tukugire muri cyaje gucyo majyaruguru ya Senegal ndakibagiwe Mauritania tukuvire muri Mauritania tukugire muri Zambia tukuvire muri Zambia mbere yaho Mozambique tukuvire muri Mozambique kuri uyu wa mbere ejo mu gitondo tukugiye muri Congo Brazzaville aho agomba kumara iminsi itatu banyarwanda muzi ukuntu ingendo zivuna nta kintu kirushya kivuna nk'ingendo umuntu unaniwe umuntu ufite intege nkeya ntago yakora izo ngendo zose ahubwo yazigabanya none se urugendo rumuvana i Kigali ukamujyana muri Mauritania ukamujyana muri Senegal niho hafi ugereranyije no kuva i Kigali mu rugwiro ujya kuri Stade Amahoro ngaho ndajya mujye mufasha tubwire abo bantu babyo tuti muri injiji ariko injiji zazi nizo ku rwego rwa nyuma rwa hayi no kuvuga ngo ngabo bavuga ngo ko yapfuye ko abaturage bamubuze ko atagikora inshingano ze muri ibyo bibere none se nyine warwanya icyo turwanya ni icyo kintu nyine igihugu kidafite umujyi ukiyobora igihugu kidafite urwego rwa leta ruri gukora nkuko twabereye inteko ishinga amategeko irafunze guverinoma irafunze abasirikare bose bakuru barafunze none se icyo gihugu urwo rugamba wakora rutagiye guhera aho ngaho ntabwo uri kuvanya igihugu cyo kurwanya nyuma kumi cyo kurwanya perezida wa repubulika iyo uri gushaka impinduka mu gihugu ntabwo ari umudaso uzabwira iyo mpinduka ni muri perezidansi bizaturuka none se uzaba utagiye kurwanya icyo kintu ngo jya mutwebe turacyaganira ngo turacyavugana utureba ngo ibyakorwa hehe Rudasingwa samahana fandi winjije rero ntabwo nabyumvishe n'undi wabyivuze ejo ngo ni Rubeni ngo bavuga ngo perezida yapfuye ugasanga ngo bageze kuri finali muri injije n'ese twageze kuri finali cyangwa nuko twabashije kwidentifiya ahari ikibazo aho bipfira ubwanyu mwese muhuriza ku kintu cy'uko perezida ataboneka mu baturage ntaboneka mu gihugu Rudasingwa ngo ikibazo ni umunaniro ni intege nkeya umuntu ufite intege nkeya umuntu ufite umunaniro yakoresha ingendo zose niyo mu perezida mbere ukoze ingendo nyinshi mu gihe gitoya gishoboka n'ibintu bivuna perezida wa repubulika byonyine aba bakorana n'abamukoraho abakozi bakora kuri perezida kumara ukwezi kose bari muri visite mu mahanga hirya no hino nabyo ni akazi gakomeye umuntu ufite imbaraga nkeya ntabwo yakora icyo kintu mwese mwitekerezeho muzi ukuntu gukora urugendo bivuna ugere iyo ujya akagomba kacitse warushye abagiye mu ndege ndege iravuna ntabwo nubwo ugenda wicaye uravunika amasaha menshi mu ngendo nk'urugero rwa kuvana i Kigali ukakugeza muri Mauritania Senegal
urugendo rwa kuvana ikigali kugana muri Yordania, urugendo rwa kuvana ikigali kugana mu Budage inshure eshatu mu kwezi kumwe. Ubwo kintu wakibeshya ndi rero rudasingwa n'abandi nkawe mushaka gukwira kwiza ibihoha ko bakwirwa bita kiri kumvugizo w'agatsiko ubundi bya kukavugira nkande ko gatsiko gafite guverinoma gafite inzego zigakorera bafite Yolande Makoro bafite Stephanie Nyombayire bakagira rero mukuri arinda urashya waru iki ujya kunyomoza ibyo muri opposition bavuze wajyuka je guhangana n'ibyo uhangana byo ko urugamba rwa ruri ikigali kugatsiko abo bandi bahangana nako ku ruhande rwa urabashinzwe wakoze ibyo ukora n'ibiri kubagaya bareke bakore ibyo bakora uzabereke insinzi yawe uzatsinde uba mwaje ariko ahubwo ngiye kurwanya gatsiko uri kujya kurwanya abandi bari kurwanya gatsiko ngo ku buryo ukibwa bari gukoresha wakoze ibya ngo twembwiye ngo turi kurwana ngo turi oya ibyo nubwo bugana gara ubugamo gusa je ngo muzakorwa n'isoni niko bimeze nta kubendekereza ayo madebe ariko agataho ngo mfite inkuru nziza twagejejweho twabonye grace y'urubyiruko tukesha urubyiruko rw'u Rwanda tukesha urubyiruko rwo mu murwa mukuru Kigali kuri uyu mugoroba banabwo ni kinyoma kinini nyine kinyomoza ni kunyomoza ikinyoma ku munsi wo kwibuka ku itariki ya 7 batubwiye rwose ko n'amatangazo arasohoka ko kubera ikibazo cya coronavirus nta rugendo rw'umugoroba rugomba kubaho rwanjye rwabuzaga perezida aho urumuri acanira urumuri ku stade amahoro batubwira ko urwo rumuri n'uwo mwanya bitazabaho kubera coronavirus ku rwo rugendo rutazakorwa ko ari kwitondera coronavirus ubwo rero byagenze gute ku itariki ya 9 mu ijoro kuri wa gatandatu ku rwibutso rwa Kigali rwa genocide habereye ikiriyo cyahuje urubyiruko rwo mu mujyi wa Kigali rutandukanye barara muri cyo kiriyo batubwiye ko kidashobora gukorwa ku itariki ya 7 kubera ko perezida w'Republika agomba gusaba ko haba nticyabaye batubwira ko kitazaba ko ibikorwa byahindutse muri uyu mwaka kuzajya bikorwa kare bikarangira none kuri wa gatandatu rero bakoze icyo gikorwa cyo uwo mugoroba urwo rugendo uwo mugoroba nyine wo kwibuka amafoto muri kuyabona n'abahamagarira rwose kuri gisobo tubaha source zacu kugira ngo hataba gushidikanya mujye kuri Kigali Today mujye kuri kugihe kuri makonti yabo ya Twitter murahisangira ayo mafoto murahisangira ibyo biganiro uko byagenze n'amasaha nkuko muri kubona kumbara amafoto ivideo mbara nkuru ari kwereka ko byabaye mu ijoro kandi byo batubwiye ko bidashoboka kubera corona ariko ko bidashoboka inikoma umunsi perezida wa Repubulika yakagombye kugira imbere y'abaturage abanyarwanda turi ngiye ibi kwigisofu nicyo twahagurukiye gukora gushyira ukuri n'urumuri ku gihugu cyacu dore urugendo rwabaye dore bafasha abaturage urubyiruko rwo mu mujyi wa Kigali rutandukanye baruhuriza hamwe bararwigisha icyo kintu nicyo twasabye kuva kera tuti niyo badashaka fata abaturage bose ngo buze stade bafasha abayobozi nk'uko bafasha urubyiruko uko baruhisemo n'ubundi bakajya mu turere twose tw'umujyi wa Kigali bagafatamo abantu bakize igenza se abayobozi batandukanye b'inzego z'ibanze bakabahuriza hamwe muri stade amahoro cyangwa se kuri arena cyangwa se kuri Kigali Conference Center bagahuzwa n'umukuru w'igihugu akabaha ubutumwa bashyira abaturage kubera icyo umukuru w'igihugu icyo kintu cyamunaniye nyamara ngo twagisabye mwabonye ko kubera ko bitamuri batagomba kuhaboneka mwabonye ko byakunze ikiriyo cyakozwe cyakunze corona ntiyisha abantu kandi n'abagukoresheje ntibari bufungwe urubyiruko barutumyeho mu turere twose dutandukanye batafashe urubyiruko rwose 100% bagiye bajonjoramo icyo kirabuzwa n'icyo kugira ngo n'abayobozi bandi bahure na perezida wa Repubulika icyo rero ntigihagije kugira ngo museke mubone ukuri mubone ikinyoma cy'agatsiko hari abantu bamwe babashe kwagera simbuza bari bo bareba ukuntu hakoze bareba n'amafoto muzika rwose twari gukanya gatanu ku itegeko gatanu kuri gatanu kugira ngo tuzenge kumva diskuru mukuru w'igihugu none cyatangaje abantu bahagiye ni kihe nuko dekorasiyo yo kurwibutsa iyo ku ya 7 ku itariki ya 9 yari yahindutse kuko muri kubona kuri ayo mafoto ku itariki ya 7 aho ngaho ku podium muri kubona ko indabo zihateye kuri Perezida Kagame murabona ko ni ibiti by'inganzamarumbo rwose bifite metero byibuze gusubiza hejuru muri kubibona mwese turi kuri gisomo mwitegereze noneho murebe uyu munsi ku itariki ya 9 bya byatsi byahise bishonga bikora nk'isabune za ndabo zose zahise zimanuka zibi kuri ururembo rufite santimetero 25 ururebe rw'igisore bironge biba akabwa bwanwa bwa kagonyori ubwo bamutwerekaga ari Kigali yogoshe bakamutwereka muri Zambia mu gitondo cyaho afite ubwanwa nk'uko mwabonye na mustache byose ukibaza uwo muntu ukibaza igihugu cyacu gisigaye kimeze gutyo mukumva ko ni amagini nkumva ngo tuhaguruke abasenga musenge ayo magini tuyirukane ni gute umuntu muzima yamera ubwanwa mu ijoro rimwe ni gute igiti gishobora kuva kuri metero imwe na santimetero z'uburebure kigatangira kuri santimetero zitageze no kuri 25 aho harimo akantu urubyiruko ntago amafoto naga amafoto nahawe nayaba kuko n'umuri ntatane nanga muri busange ku gihe muri busange kuri Kigali Today kubera guprotesha abaduhaye amafoto kubera ko hano hari akurwibutso hari za kamera uko iki gifoto yafashwe ifoto umuntu afashe ifoto ndeke gatangije cyane umuntu afashe ifoto bitewe naho yarahagaze n'amafoto bafite ya original yo ku makamera yabo iyo foto ishobora guhita iboneka ngo uwayifashe yarara ahangaha bakazuminga bakareba abantu bari bahari bakareba ngo bafite kamera
mpamvu nashimye ntaje ko ntanze gutanga amafoto yawe ahubwo nashimye kukoresha yangaya officiel ya leta atatera umuntu wari wese kibazo na amafoto officiel muri busange nahandi hano ku binyamakuru by'agaciko murebe uko ku itariki ya 9 ya 7 hari hameze hatatse murebe no ku itariki ya 9 nyuma y'umunsi umwe ukuntu kongiye hatatse ibiti byahise bihinduka birashonga by'ibere imizi dekorasi nyuma muri kuyireba igisenge nyuma abantu bicanye bari ko n'ukuntu hakoze ukariba ibyo ku itariki ya 9 nyuma y'umunsi umwe no ku itariki ya 7 ugatubona difference ugatubona ko ibyo batweretse ku bwa kagonyori byose byari montage ariko none ikintu kiri gusete kurushaho uje kuri Kigali Today mugabo kutunyomoza ko twavuze ko ntaba ambasaderi bari bahari cyangwa bahagariye komite internationale murongera none musanga bari bahina amafoto na discours ya president noneho abari bahikiye bose babageza abazungu ibyo muri saa kuri Kigali Today muciye kuri Twitter yabo uje n'uca nahandi ngene bigeze n'uciye aho ngaho urumva gusa none abantu bose bari bahari babageza abazungu none bafata ya mafoto batweretse original yo ku ya 7 bafata nayo uyu munsi bari kutwereka ugetubona none bya bintu birushije kuzaba kabisa none none nta nihuriro haba namba rihari Banyarwanda banyarwanda kazi iryo tera bwoba bako kubafunga umunwa gushyira gutupfuka munwa ndakeka igihe kigeze ngo tubirwane izo nkingo ku ngufu za hato na hato za buri munsi nako nabonye minisitiri w'intebe w'Ubwongereza wari wagiye muri Ukraine nabonye abantu bakimwe nawe mwabonye ko kamwe mikene y'ukiri mu ntambara badafite ubuvuzi badafite iki ariko mwabonye ko minisitiri w'intebe w'Ubwongereza yaragezeyo nta gapfuka munwa delegation yose nta numwe yari bamaye gapfuka munwa hari n'ikindi kintu nabonye uyu munsi mu Faransa ari kuba yamatora mu kuri igihugu narebye amafoto batweretse kuri Aljazira iyo rya amafoto president agiye gutora aho yarari hose nta muntu numwe bambaga pfukamunwa yewe na president ntako yari yambaye umugore we ntako yari yambaye n'abantu bango bose ntako bari bambaye mukasubira inyuma mukivuga ko mu Bwongereza bavuze ko no kwikingiza n'uzajya sanga rwe corona bitazamubuza kujya ku kazi kuko nari ibintu bisanzwe ariko murebe wacu ibyo kagatiza n'abazungu barizanye n'abazungu byishye kurusha ibyo baje kuvumbura ko ntacyo bivuze mwabonye ko nko muri za Canada na za Australia ahubwo imanza ziri nyinshi mu nkiko bari kurega amasosiyete yakoze izo miti kandi nayo baya camande kandi nayo yemera gutanga amande kubera abantu benshi byagize ingaruka bikaba sugiye ubusenzegeri kurushaho kurwara kandi batari barwaye n'ibindi si umwanya wabyo kano kanya ubwo muri kano kanya njye mbabwire ngo tugomba gushyira hamwe tukarwanya agatsiko kuri ibi nabyo kageze ku ndunduro kageze ku ndunduro hari ababibona hari abatabibona abatabibona namwe mwaza kubibona ariko ndajya mwongeye musubire kuri ka disikuru ka Rudasingwa ati kuba babona rero perezida ataboneka ati bahita bagira ngo yarapfuye ati kandi ifite ingufu nke yirwa yiryamiye niba yirwa ryamye rero cyatwa ko hari undi batwereka mu ishusho ye muzima utaryama wirwa agenda mu izina rya ariko Paul Kagame nyirizina yirwa yiryamiye intege nke umunaniro urupfu abanyarwanda twababwiye ko yapfuye nta makuru duhagazeho uretse abambari bagatsiko abavugizi bagatsiko improvise na gatsiko bwako nigashobye kubinyomoza kuko kubinyomoza nuko gufata pezo bakamujyana ku stade amahoro kandi nkonye ko byabananiye bati dukuyeho urugendo rwo kwibuka kubera corona nyamara mu gitondo cyaho urwo rugendo mwabonye ko rwabaye kandi ku buryo bukomeye ku rwibutso rwa genocide rwa Kigali ubwo rero urumva ko kugenda bavanga bivanga ibyo byose nibereka ko aho bahagaze kandi mu gutu yafite uri ku rugamba ubusa mwumva ko turi aho ngaho gutyo gusa ntabwo duhagaze ku busa duhagaze ku ijambo n'ibikorwa icyiza nuko abafite ubwenge benshi muri mwebwe bashe kubyumva ababasha kumva bashafite ubushake bwo guhindura ibintu batari bandi bashaka kwijijisha cyangwa kwishyira mu kintu cy'icyuka umwata ubwo mwana muri aya mafoto abana baduhaye kandi mugiye no kuyashaka kuri kwa konti Twitter kugira ngo mwirebere difference ibintu bikura bigashonga ibintu bihagira aha twagiye ibaramwemera gifuvu kibiye ni umuntu w'umugabo kweri ngira ngo urabizi ni usigaye ducukumbura nakishe mu nda y'ingoma nkuko ngo babivuga akihishe mu nda y'ingoma Ruda yahishuye isovu kibuye ihita ikubita hasi ikintu kikataragurikira abantu bose abanyamahanga bakayishima vitamini zikazamuka ariko bivuga ko abo mu rugwiro bataragusubiza ikibazo bababajije yapfunyuka yaze muhanganiye muri demokarasi kabisa kandi tumanuka arusha amasezerano ya kabiri National Constitutional Concordance none se ahubwo ko yatinye none se ko tutamubona waba waramukubise ijambo rikaba ryaramutsinze nkana akabakiri yibazaho nicyo kintu umuntu yibaza nyine urabizi ko abo mu rugwiro bagwirira nabo nyine bajya bonyine ntibasangiza ku banyarwanda ibyiza by'igihugu niyo mpamvu bajandajanda muri politiki ariko abaruda bafata ibendera bagafatira isi yose ibendera ya politiki nziza y'igifute none bakaba bashatse batangiye gushaka inkotsa ngo ziba ngo bazibasiga ibyaha zibasiga icyasha ariko zigasanga mu mubamerere nabi kabisa mu kubatahura birumvikana
noneho gisovu kibuye katubanze tuyisabire ku Uwiteka ko yakoze imirimo kuva kare kose yari yagatangaza yakatarabonekaho gisovu kibuye yatabaye abanyarwanda yababereye mikoro ndende gisovu kibuye batunga mikoro ndende mikoro y'ubururu n'umutuku n'umweru n'andi mabara yose ntavuze gisovu kibuye zaho ribabwira inabereka usibye kubabwira bityo rero gisovu kibuye tuyituye abanyarwanda bo ku kibuye bo mu majyaruguru iburasirazuba iburengerazuba n'amajyepfo birumvikana mu murwa mukuru wa Kigali Rwanda bityo rero hani Rwanda mu gihugu cy'imisozi igihumbi hose tuwifurije abanyarwanda Pasika nziza wubitekerezaho iki mu bihe tuvuyemo bikaze ibyo kwibuka tunabonereho n'umwanya wo kwifuriza abanyarwanda Pasika nziza nkange abana bakize Thomas ufite code 0222 umuvugizi wa Ruda uvugira mu byangabo ku Gisenyi nkaba nasuye papa demokarasi kabisa twifatanyije n'abanyarwanda bose kubifuriza Pasika nziza izira amacenga kandi kaba yuzuyemo uburyohe bwa politiki na demokarasi yihuse ku bw'abaruda birumvikana politike y'uburyohe bw'ibihekane ize kurwanya karengane k'ibihekane igakubitiye mu kadeyi ku mpamvu nziza nyinshi 200 ku Rwanda 2000 kuri Afurika n'ibihumbi 20 ku rwego rw'isi birumvikana FPL yo bumvise iyo politike bahita bashubwoba munda bakavuga turariwe niki kitugugunye kumbe ni politike y'igifuti bagugunye ahubwo turibaza ubu iyo bumvise ko ari impamvu nziza nyinshi 2434 ku mubumbe wose ahita bavuga ati uyu ni umusaza wo kuri twari twarigenje tutarabona kabisa adukubitiye mu kadeyi adukubitira no mu gafuka akoresheje umukubuzo ukuze maze aratwegeranya kweri turaribwa ari nayo mpamvu mukuru wawe yirwa avuga ngo araribwa ese buriya baribwa hehe natwe tukabubwira twereka haribwa tumushimira icyo kibyimba tuzi kubaga ibibyimba tukabikanda hakavamo ibiryana none tukagisaba ku muti agakira none akavuga abadokiteri beza babaruda ariko ku mpamvu nziza nyinshi 2020 nabingahe na 2200 urabizi 20 ku isi 2 kuri Afrika 200 ku Rwanda na za zindi za Arusha igwenye n'ijana ubwo zibaye ijana n'enye no hari n'izindi turi kubategurira zigeza muri izo 400 wavugaga bityo rero katuze tubakubite politike y'igifute noneho bajye bamenya icyanga cya politike cy'abaruda ko aricyo cya mbere gifatiye ibendera kigafatira ibendera izindi politike z'abandi basigaye bose kandi twagiye tubabwira ko politike y'abaruda ari ya mbere izatera icy'umutwe n'icyo hasi tubigambiriye tushinga leta zunze ubumwe za Afurika kabiri tunashishikariza abanyarwanda bakomeze bacane ku maso kabisa bitorera umusaza barafinda Sekiko Fred mu matora yegereje tumuhundagaze amajwi maze aza dukemurira ibyananiye bamuke babe urumva ko amatora turayegereje murabizi ko twabaye tuyabagurije bazayadusubiza kandi tubatsindike umutwe n'icyo hasi tubigambiriye kandi bazabyakire neza mu marahira yacu mu kurahira kwacu bazabyakire neza kuko natwe twagiye tuborohereza tukabakira neza kugira ngo bayobore neza nta muvundo ntibazatuvundire natwe kandi tuzabashira mu myanya nabo bahumure ntiwabahumuriza nabahumuriza twebwe turi uburyohe bw'ibihekane kandi nk'uko babibabwiye ntiwihora kuko guhura ari uko Uwiteka kandi abaruda ntibihura twe kuko nta mbunda twitwaje ijambo rya demokarasi yihuse ahubwo ntibazagurane bazifate neza kuko kuguhumba n'uguhumba bakanahumbana bakazanahumba ibihe byose kandi ubwo bakazantegerezaho nzazira kubahombanura kandi urabona ko nabibabwiye cyagihe ibiza kamere bitaraza hakizunguza ibiza abantu bazunguza rubanda ndababwira hejuru y'ibiza abantu hazaza n'ibiza kamere byose bigiye kugora abantu wabonye covid yaraze si cyiza kamere
wabonye ibiciro bizamuka si biza abantu imipaka ifungwa si biza abantu none birunga biturika si biza kamere nizo ntambara zo muri Ukraine wari warazivuze kuko intambara zidasanzwe kwisi zigiye kuvuka ndetse no gufunga imipaka no kwizamura kw'ibiciro kubura kw'imvura murabona imvura yarabuze kandi ibyo yari yarabivuze murabona ko ari umusaza w'ukuri kandi yaguye kamonyo no munsi nababwiye ko nizagirwa izagirwa ikukumba kaburimbo zose n'imiji yikakukumba ibiraro byose ikabikukumba kamonyo yahakukumbye kaburimbo umuhanda wa kaburimbo kweri kweri rawucamo kabirira kukumba n'amatiyo y'amazi ndani yose irakukumbira twara yarahayiguye yarahayiguye rwose yabikoze na hano haruguru yo kwa president Oruda urugo rw'umuturage rwarayiruhushwe n'umuyaga gusa ruhita rusenyuka none ubu ngo bari mu mazi abira kandi bitwa ngo barabubakiye ngaho namwe mwumve iyo myubakire yabakeba bacu namwe muyumve muyumvirize n'umutekano muke yarawuvuze umutekano muke mu gihugu no hanze yacyo ndetse no guhungetana bikaze bikomeye cyane murabibona ihunga birwa bahunga manywa na nijoro birumvikana politiki janda janda twavuze nayo ni kiza bantu ntabwo ari kiza kamere kuko hari politike y'umwemerere y'igifute nayo ishobora gusimbura iyo politiki janda janda yabamukeba bacu bityo rero ibiza kamere nibiza bantu tugashobora kubihagarika byose tukoresha ubuhanga bw'abaruda kuko abaruda ni bihangange tunasuhuza banywanyi bacu kabisa badutera kamo ubwo ndavuga abo mu mahanga ya kure n'abo hafi tujya tubabona ku ma YouTube ku ma Instagram Facebook no kuzindi mbuga nka WhatsApp tubasuhuza kabisa reka reke papa demokarasi abanze amimburire ubwo nange ndaza kubaha intasho kabisa tutashye abantu bose badushyigikira n'ukuri muri abagaciro birumvikana aho harimo David TV bajye bayisura buri munsi David TV tambukaho ibiganiro by'abaruda Gisovu Kibuye se ntifata ibendera kuko nta mukuru utagira mukuru we Gisovu Kibuye ni mukuru wa bose ariko padiri nawe wo mu Bufaransa umugire cyo muvugaho padiri Thomas Nahimana akaba ari perezida wa guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro nayo yimeje gufata imboga mahembe ikayinyweza ikayijisha ikavuruganya ikakuramo amata tukarwanya bwake mu batura Rwanda yishwe no kugwingizwa kubera byazanywe na FPL tugasuhuza Radikamba ya madame Flora Karenzi ndetse na premier ministre Jean Paul Ntagara ndetse na Musabyimana Gaspari kuri Radinkingi ndetse nabandi bose badushyigikira tujye tubabona Radikamba Radinkingi tujye tubabona kabisa ndetse n'isi n'ivuru TV ya Padre Thomas Nahimana birumvikana izwi rya Amerika naryo nturiye bagirwe na BBC gahuza miryango kuko yagiye huza imiryango FPL Inkotanyi kimara gufata n'izwi rya Amerika niryo ryubakiye abanyarwanda rihuza abanyarwanda bari imbere mu gihugu n'abari mu mahanga babashishikariza gutaha no guhuza abana b'imfubyi baburanye nababo n'abana bato baburanye nababo ikagitwisa batwisaho ibiganiro barahuza imiryango niyo mpamvu yitwa gahuza miryango n'izwi rya Amerika ariko ari izwi ry'Abanyarwanda rishingiye i Kigali tunasuhuza abantu bose mu mpande enye z'isi na studio Umutware Freeman yambo kabisa nawe tujya tubona uri umusore kabisa uvunira mu mavi ikinyoma akagikumba kabisa tunasuhuza abantu bose bakomeza kudushyigikira kabisa muri abagaciro ndetse papa demokarasi nawe akomerezeho adutahiriza abantu nka Matata Joseph n'abandi bose bamushyigikira n'abamuzirikana kuri muri abagaciro Imana igihe umugisha birumvikana Bashiri ari kunsimbura gifungo kuko navuze ko na Bashiri nawe yari yaratoteze abo muri Sudani ndatangira ikiganiro ndavuga Sudani Sudani mpamagara ba Sudanizi bitabe akamu ka perezida Aruda ko dushaka demokarasi yose ntibyamaze kabiri revolution iba ikukumbye Bashiri mpaka iwawa yo muri Sudani ngo ba hari mutongorora mutu
Grace Mugabe ntumwibagirwe muri Zimbabwe ubu ari kuryozwa n'ibyaha by'umugabo we kandi umugabo we ashaje benshi banibaza aho yagiye urase yaba yaragiye ku musaza w'umukambwe tutanakimubona twibaza abantu nka ba Benari muri Tunisia byagendekeye bite tukibaza abantu bazengereje abantu kabisa bigize bakabomboza mu mwibuke muri Afurika y'Epfo Jacob Zuma ubu nawe bari ku muryozi nka Nyangara ndetse na Perezida Blaise Compaoré ku rupfu rwa Thomas Sankara ubu nawe kabisa ari mu menyo y'urubamba bamukatiye Burundi birumvikana ukiraho Gaddafi Saddam Hussein abo bose batinzeho bavuga ko bayobora neza ariko byaze kugaragara ko nyuma Benghazi abaturage bari batishimye revolution iratangira kandi yatangiye buhoro buhoro nko muri Tunisia bityo rero Benari nawe yarakabonye kabisa Imana iborohereza ahantu bari ariko biba bikwiye ntiwababwiye se ko umuntu urengeje imyaka 5 bingana n'intoki z'akaboko ka Perezida Warunda akwiriye kuvaho bityo rero tugira inama FPR nico giye kugira ngo mutahe muberekere abaruda bazane demokarasi yihuse tuzabyine tuto victory ibihe byose birumvikana ibihe byose bizira umuze n'umuvundo politike nziza y'igifute y'abaruda twazanye cyangwa cyayo bacyumve ni ukuvuga bumvirize icyanga cyayo bumvirize icyanga cyayo uyo si papa demokarasi ku isi yose papa demokarasi ngira ngo n'uturuda duto turabizi n'uwaburaye arabizi n'ushonje arabizi ko papa demokarasi nta wundi bavuga ari barafinda seki ku Fred umunyapolitike mwiza umusaza w'amahoro uzakorera abanyarwanda mutabari imbere mu gihugu n'abari mu mahanga tukabacyura ikibazo cy'ubuhunzi kikarangira tugakuramo n'imipaka noneho bakajya baturaho bashaka hose u Rwanda tukarugira umurwa mukuru wa Afurika na Afurika tukayigira umurwa mukuru w'isi bityo rero bikaba uburyohe bw'ibihekane ku mpamvu nziza nyinshi 200 ku Rwanda none 2200 u Rwanda tukarugira umurwa mukuru wa Afurika ibihugu 55 byose mipaka irimo yose kavamo tugakwakwanya tugakora umuti abanyafurika bakishima vitamine zikazamuka abisi bose bazagira umutekano nko muri Ukraine hose n'ibindi bihugu bagahungira muri Afrika tukawapokeya kabisa kabisa Yohana abantu batwumvireho kabisa banabyumve ko politike nziza y'abaruda igomba gusasagara ikagera ku isi hose kuko sitwe twenyine tuyikeneye n'abantu bose ku isi barayikeneye bityo rero tubashishikariza kumutora tukamuhundagaza amajwi dore ko bitari na kera tukaba tugeze mu bihe by'amatora kandi dusabe bamukiye bacu kutazirwa batugura batwangira kuba tutakwiyamamaza kuba tutatanga kandidatire y'umusaza w'ukuri maze nawe akaza akadukiza ingoma y'igitugu tumazeho imyaka ngira ngo 31 irageze urumva ko Paul Kagame amazeho igihe kinini birumvikana mbere yuko n'amatora batushaka bano bagabo tubamanukane Arusha abagabo n'abagore babo muri Arusha kabiri National Constitutional Concordance tushireho leta ihuriweho n'abanyarwanda bose bityo rero iyo leta izabe leta y'ubumwe bw'abanyarwanda noneho inzibacyuho nzayiyobore nimara kuyiyobora itugeze mu gihe cy'amatora bityo rero amatora ni uko tuyifuza kuyagenda embe bashobora kubikora gutyo bakavuga bati twe turajya Arusha ntidushyireho amatora ariko se turiyebaza mu buhe buryo nyakubaha perezida muzihenzira kubona bashyizeho ngo na minisiteri y'ubumwe ariko turabizi ni sisiteme yo kwa Hitleri nawe yigeze kuyishyiraho yo kugira ngo arangaze abantu avuga ngo azanye ubumwe kandi we na Gestapo ye birirwa bica abantu ku karubanda birirwa bica abanazi ni sabanazi gusa n'inshuti zabo n'abanazi se bapfaga hapfaga abayahudi n'inshuti zabo kandi n'abanazi bamwe batabona ibintu kimwe bajyaga kukosora abanazi bene wabo nabo babatwariraga mu gatebo kamwe nk'abanazi n'inshuti zabo Gestapo yarabahitanye kweri
Hitler ateza n'intambara y'isi yose ariko yashoza guye muri Oyiro. Oyiro yuyituritse gutya ukuramo 710 yapfanye n'abakomando be 710 bagwa mu Nyanza ikiyaga cya Oyiro. Tubashishikariza rero n'abari mu Rwanda batwumvire uko bagomba gukemura ibintu hakiri kare batagoranye kwera ibifate nk'abantu baba diplomate muri diplomasi batwemerere kabisa tube inshuti bave ku buyobozi batanagoranye kugira ngo biharurindira bo n'abana babo bizabagereho ingaruka nziza kuko tutaje kwihora ahubwo tuje kubanisha abanyarwanda bose bizabagirira umumaro kuko wavuga ingaruka bagaheta batinya bakarara rwantambikanye bavuga ingaruka zizatubaho koko ahubwo bizabagirira umumaro w'abaruda bumve na politike icyanga kiza cy'abaruda politike ya perezida nya perezida parafindarization ndayigutuye nawe na Gisovu Kibuye itambutse buno butumwa nayo ndayituye Gisovu Kibuye ni yabagabo gusa n'abagabo bimena ntituzabaho igikombe ebo n'intwari zacu zose zashiriye muri geza nk'abacyuma n'abateoniste Nsengimana baharaniye kugira ngo babage ikibyimba batacyagaza bavuge ibibangamiye abantu ariko ubu bakaba bari kuburera mu magereza tubaramutse cyane aho bari bakomere kabisa n'abantu babagabo bakomeze bavunire mu mavi kabisa kandi tusuhuza n'abababyaye ababyeyi babo bose n'inshuti zabo biganye nabo bateganye nabo bakoranye nabo baturanye bose nabo bazamuriye vitamine babakorera ubuvugizi bose tubashire mu gatebo kamwe tubashimirire cyuma na Sengimana Theoneste bakoze igikorwa cy'ingenzi ariko se bashidura mwibagiwe kano kanya Rashidi Hakuzimana dusuhuze madamu we n'abana be bane hari Nyamirambo dusuhuze kabisa idamange n'umugabo we n'abana bo babiri nyirango batatu dusuhuze kabisa abantu bose nabangabire turabatahije yambu tubabwiye ati tumukomere na nyese nawe akomeza dukorera umuti ariko nubwo yabuze muri iyi minsi sinza ahantu yitsimbye hagira garagare umusaza w'ukuri barafinda se cyo Fred yaragarutse mwongere muze umutunge mikoro maze mutuzamure vitamine kuko iyo twumvisha ibiganiro byanyu byibuze tugira icyizere ko turi hafi gutaha ahubwo dukebura umuntu bita Asumani niyo nambaza ibintu warayo ukoze ntabwo ari byiza umusaza w'ukuri agomba kukunyuza mu ruganda kugira ngo usobanukirwe neza uruganda turiho birumvikana cyane abantu bagomba gukora politike batarya iminwa kandi batagomba kuba bakabyinira mbetezi ikiko mu kiti kiko ni gitiyo mu kiti gitiyo uhengame uzi aho uhengamiye kukiko kubera wakisi kiko ikiko ntukitiranye ni gitiyo bityo rero ushobora kuvuga ngabire kuko komoze ngabire kandi ngabire agira amazina menshi hari ngabire Makire hari ngabire Victoire ushatse kuvuga wowe ni ngabire Victoire kuko Makire turamuzi ntabwo ari inyangamugayo ryahamye yamaze kutwereka uruhande ariho ni ukuvuga ushatse kuvuga umunyapolitike w'igifute birumvikana kandi hari abandi banyapolitike batanze kandidatire yabo nabo bitire ahagaragara kuko nabo bagiye bajya mu bihome bapfiririra abanyarwanda nk'uko Yesu yadupfiririye turasuhuza Bernard Ntaganda tugasuhuza nabo bafatanyije n'ukuri tugasuhuza n'abandi bose mu mashyaka akorera hanze yabujijwe na FPR gukora bafungiye urubuga rwa politike tugasuhuza n'abaruda ahantu hose muri kweri turabazirikana turasuhuza kabisa nabo kwa madamu Rwigara tugasuhuza n'abandi bose hamwe ne data Gilbert bari hanze na n'umusaza Mupende Michel
turamusuhuza kuko yaraye akomoje kuri perezida wacu barafinda aravuga ati akeneye ko barafinda baba miliyoni bakarasera bakaba miliyoni kugira ngo tubage ikibiyimba neza tugihereye mu mizi kabisa ni bumva ubutumwa natwe bazadutera kama kabisa turabakunda kandi turabazirikana kandi iyo babivuze batyo batuzamura vitamine zikazamuka bityo rero ni muri urwo rwego rero utakwibagirwa umwizerwa YouTube ye na wada kwa kwanya ukuri ganza no kuri tsinda kwa mwizerwa arabitsindagira kweri kweri yakabaga ibibiyemba mu Rwanda asingira ari washingiye atavugira mu buhungiro nta kabisa ariko nimwe mutubimburira kabisa mukatwereka ko kuvugira kugataka uhanganye nibishwa mwinyu bishoboka ni ukuvuga ukwakwanyize abantu ukwakwanyiriza abanyarwanda noneho kubita ikintu hasi kirataruka kitarukira aba abo bireba noneho bagomba kureka abanyarwanda bakisanzura bakabakuraho ingoyi z'ububohe babadanangiriye amaboko inyuma n'iminwa bakayiteraho spradara ngo bareke kuvuga ariko tukibaza none se kuki iyo mutuza muri vitamine muvuga ibitagenda mutabona ibintu kimwe na bamukeba bacu kubera iki babahuza mu kanwa babavuga babanenga babasuga suko muba mubazi ikibyimba kiri kuba ryaryata niko bimeze kuko twe ntiturabavugizi bibikorwa byabo yaba byiza twe tureba ibikorwa bibi none tukamagana ibyo kuko twe dushinzwe kukosora bibi byabo none tukabishyira mu murongo ibyiza twazasanga ari byiza tukabaha certificate tukabarindira n'umutekano bahumure ntacyo tuzabatwara ntituzabubakira mageragere gereza nyinshi zisumbya amashuri menshi bubatse kuburyo abana benshi batega mu Rwanda kubera amashuri yabuze ahari make arahenda ashoborwa nabake noneho gereza zikabarizo nyinshi zikabinjiriza amafaranga kuko buri mfungo bayikuraho amafaranga kubavoka monyiko ngo aya namande aya namagarama ibi nibiki n'ubujurire ibintu nk'ibyo ugenda ukererwa n'ubukungu bw'urugo bubera biza rubanda bubumunga ariko uraza kudufasha udusubiriza ikibazo Tito yarayabajije umusaza Tito yarayabajije bamubajije ejo bundi ahangaha kera akiri umuvunyi cyaraye kimunaniye kumusubiza kugisubiza umuministri wo kwa Nahimana yarayakibajije aravuga ati namwe mumbwire icyo mwasubiza ati umuntu umwe yigeze kubaza ati Tito Rutaremara yaje muri gereza ya Kimironko za mfungwa perezida barafinda yirwa avuga ziraho ziba zirya imisoro y'igihugu aramubaza ati ariko nubundi mwaramfunze reka nkubwize ukuri nubundi ko hari abantu nzi bidegembya hano hanze twakabaye kuba dufunganywe kandi muri aho ngaho bari kwidegembya bo mubavuga iki arya iminwa abura icyo avuga aravuga ati nibyo turi kubyigaho ese perezida barafinda ibyo bari ibiki mperuka yari umusaza umwe FPR Kabomboza yari umwe FPR Kabomboza wibuke ko yanavuze mu ijambo rye ko ngo baranakoraga na mbere y'intambara baranakoraga mbere y'ide baranakoraga bakababwira ati muri PR mujyemo meremere nide mujyemo niba ari mu yandi mashyaka mujyemo bajyagamo bagiye gukora iki ko ari byo Rashid yababajije Rashid TV akababaza ati mwahingaga ibishyimbo se mwateraga amashaza ibyari bimeze bite ni ukuvuga buri serire hari 300 abantu babefuperi 300 amaserire yose yo mu Rwanda bakada babefuperi inkotanyi wibuka no mu ijambo no mu ijambo rya Ngirumpatse Matayo ryo muri 93 yavugiye kuri Stade Amahoro yaravuze ati usibye abantu baje kutwumviriza na twa dukingirizo twabo ni ukuvuga ngo yarazi neza ko babarimo ahubwo ntamenye ngo ni bande kubera yuko nyine wa mugani wa Tito barakoraga nyine nase ntiyabyemereye imbere y'abarore yabyiyemereye imbere ya televiziyo y'abarore televiziyo Rwanda neza kandi na perezida Kagame arongera abishimangira ati
hari n'abapfuye bandi batarabibuka ubu batari no mu bwoko bw'abibuka ubu ngubu bw'abahigwaga ariko abo ngabo nibyo wirwa kubabaza bazitwa iki tuzi bazitwa iki ko ari abo mu kahe gace cyangwa baba bahinduka zero bakobwa na zero iyo bageze imbere y'abibuka kandi kindi FPL inkotanyi muri 94 indege ijya guhanuka bajya Arusha kugira ngo bajya Arusha bari bafite ibice 75% ku ijana by'igihugu cyose leta ya Center Progressive burwana integan.